Mu gushyingo 2017 nibwo Kayitesi Alice yatorewe kuba umuyobozi w'akarere ka Kamonyi. Nyuma y'imyaka ibiri agirirwa icyizere n'umukuru w'igihugu amushinga kuyobora intara y'Amajyepfo. Ni inshingano zitari zoroshye kuri Kayitesi wabaye umwarimu ndetse agakora mu bijyanye n'umutekano mu karere ka Muhanga. Akava ku kuyobora akarere kamwe ka Kamonyi agahabwa intara yose igizwe n'uturere umunani. Byaranshimishije cyane kuba narongeye kugirirwa icyizere cyo kuyobora intara y'Amajyepfo. Mu gihe kigera hafi ku mwaka amaze ayobora intara y'Amajyepfo, Guverineri Kayitesi avuga ko hari ibikorwa bikomeye yari afite nk'umuhigo w'ibyihutirwa yagombaga kugeza ku baturage b'iyi ntara afatanyije n'izindi nzego, kandi akaba yishimira ko n'ibitararangira nabyo bigeze ku kigero gishimishije. Ibyo umuntu yakwishimira ni byinshi, ariko nishimira ko aho nasanze bagenzi banjye bagereje hari byahindutse nubwo tutari twagera aho twifuza. Urugendo rwo kugenda ruracyahari, ariko nibura hari ibyo twishimira. Igihe yaganiriye na Guverineri Kayitesi agaruka kuri bimwe yishimira mu gihe amaze ayobora iyi ntara y'Amajyepfo, ibikorwa by'iterambere biteganyijwe mu bihe biri imbere ndetse n'ubuzima bwe bwite. Byaranshimishije cyane kuba narongeye kugirirwa icyizere cyo kuyobora intara y'Amajyepfo, ndetse binampa kongera kwiyemeza kurushijeho gukorana icyizere, gukorera kuri icyo cyizere nagiriwe, gukorana umurava, umwete, ubwitange ariko n'ubunyangamugayo ngambiriye iterambere ndetse n'imibereho myiza y'umuturage wese utuye mu ntara y'Amajyepfo. Ni icyizere rero biragoye kubona uko umuntu wenda yabisobanura. Kugirirwa icyizere n'umukuru w'igihugu, kugirirwa icyizere n'igihugu ni byiza cyane, na cyane ko bitaboneka kuri buri wese. Amezi asaga 8 arashize ndi umuyobozi w'intara y'Amajyepfo. Intara y'Amajyepfo rero nasanze ihagaze neza, ariko umuntu atakwita ko ari byiza cyane kubera ko hari ibipimo byinshi byayigaragazaga nk'iri hasi. Twari turi mu rugamba kimwe n'abandi banyarwanda rwo guhangana n'icyorezo cya COVID-19, kandi cyanagize ingaruka nyinshi ku mibereho y'abaturage bo mu ntara y'Amajyepfo kimwe n'ahandi mu gihugu. Hari byinshi rero byagombaga gushyirwamo imbaraga, hagombaga gukomeza gushishikariza abaturage kwirinda icyorezo cya COVID-19, gukomeza guhangana n'ubuzima, kuzamura ubukungu bw'abaturage. Hari imishinga myinshi yari yaratangiye minini, harimo nk'umushinga wa Nyiramugengeri, hari imihanda ya kaburimbo yakorwaga, hari ibitaro bibiri bikuru, ibitaro bya Nyabikenke mu karere ka Muhanga ndetse n'ibitaro bya Munini mu karere ka Nyaruguru byari birimo gukorwa. Ni imishinga myinshi, wenda iyo umuntu avuze ngo wasanze intara imeze gute biragora guhita umuntu avuga by'ukuri, ariko hari mu bukungu, mu mibereho myiza, mu butabera, hari byinshi byari bidutegereje, ndetse no gukomeza ibyari byaratangiwe n'abo nasimbuye. Ibitaro bya Munini mu karere ka Nyaruguru biri mu mirimo ya nyuma y'amasuku, gutunganya imbuga zo hanze ndetse no kujyana no kuba hashyirwamo ibikoresho bikaba byatangira gukora. Ibitaro bya Nyabikenke muri Muhanga inyubako zararangiye, hasigaye imirimo mike kuko harimo n'ahagenewe ko hakorerwamo ikigo nderabuzima cya Nyabikenke. Ubu cyo gikorera muri izo nyubako, haracyarimo kubakwa icumbi ry'abaganga ndetse no gutegura uburyo hashyirwamo ibikoresho nabyo bigatangira gukora. Rero ahashimishije, ibyo bitaro byombi ni ibitaro umukuru w'igihugu yemereye abaturage bo mu ntara y'Amajyepfo. Twishimiye cyane kandi dufite inyota yo kubona bitangira gukora, noneho bakanabona serivisi zibitangirwamo kuko ni ibitaro ubona byubatse neza, biri ku rugero rwo hejuru. Bijyanye n'imihanda, hari imihanda myinshi yakozwe. Umuhanda wa Huye Gisagara wararangiye, ni nyabagendwa. Umuhanda munini wa Huye Kibeho ugana mu karere ka Nyaruguru, imirimo iracyakomeje, ariko kaburimbo irenda kugera ku bitaro bya Munini ndetse n'imirimo irakomeje.
wenda ama pourcentage yaho bigeze ntabwo nayitwaje neza ariko umuntu yabaha. Hari imihanda ya kaburimbo yakorwaga mu mijyi yunganira Kigali, secondary cities ya Huye ndetse na satellite city ya Muhanga. Iyo mihanda nayo igeze ku kigero cyiza gishimishije, kuko muri buri karere hubakaga hafi ibirometero birindwi birenga. Muri karere ka Muhanga yararangiye, mu karere ka Huye nayo bageze ku mirimo ya nyuma yo gushyiraho kaburimbo hejuru. Ibyo umuntu yakwishimira ni byinshi, ariko nishimira ko aho nasanze bagenzi banjye bagereje twafatanyije n'abo nasanze, abayobozi b'uturere, timu z'uturere ndetse na ku ntara n'izindi nzego dukorana, hari ibyahindutse nubwo tutari twagera aho twifuza. Urugendo rwo kugenda ruracyahari, ariko nibura hari ibyo twishimira. Nishimira ko hari ibipimo bimwe by'intara byazamutse. Ubundi mu mihigo y'imyaka yabanje, intara y'Amajyepfo yari ku mwanya wa nyuma n'uturere twayo turi ku myanya ya nyuma twinshi. Ariko akarere kazaga hafi kare kari nko mu icumi, akahuye kari nko mu icumi hari niba ntibeshye. Ariko icyo gishimishije kirimo ubu mu mihigo y'umwaka twasoje, intara y'Amajyepfo yabaye ya kabiri ndetse n'uturere tune tugize intara y'Amajyepfo tuba muri dutanu twa mbere ku rwego rw'igihugu. Twishimira ko igipimo cy'uburyo abaturage bacu bashobora kwivuza mituelle de sante, intara y'Amajyepfo ni iri ku mwanya wa mbere ndetse n'uturere twayo twinshi turi hejuru ya 90%. Ni intambwe ishimishije twishimira, kuko gutunga abaturage nanone badashobora kubasha kurwara ngo babashe kubona ubuvuzi biboroheye ni ikibazo, ndetse rimwe na rimwe harimo n'igihe kibakururira mu bukene, mu gihe ashobora kurwara adafite ubwisungane mu kwivuza akaba yagurisha n'ibyo yari atunze kugira ngo abashe kubona uko yishyura serivisi z'ubuzima, kandi twumva tuzabikomeza. Ikijyanye no gushishikariza abaturage mu kwizigamira muri ejo heza, nacyo tugeze ku ntambwe ishimishije, kuko uturere tugera kuri tune turi hejuru ya 85%, akarere kari inyuma gafite 64%. Izo ni statistike z'icyumweru cyashize, ariko kandi turakomeje turakataje, ntabwo twari twahagarika. Ikijyanye no gukemura ibibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage, nacyo cyashyizwemo imbaraga cyane cyane mu bijyanye no gutuza abataragiraga aho baba, kuko hejuru y'imibare twari dufite hejuru ya 90% babonewe icumbi. Harimo kandi no gukemura ibibazo by'abaturage, guca akarengane, kubahera serivisi ku gihe. Ibyo byose ni ibyo tugenda tubona ko hari intambwe tugenda dutera, wenda nko guha serivisi abaturage bikozwe mu buryo bwa online binajyanye n'ingamba turimo zo kwirinda. Iyo urebye statistics zisorwa n'irembo ubona ko hari intambwe ishimishije uturere tw'intara y'Amajyepfo tumaze gutera. Ariko kandi hari hanarimo, murabizi, dufite umwihariko nk'intara y'Amajyepfo, twashegeshwe cyane na Jenoside yakorewe Abatutsi ku buryo bukomeye, ndetse akenshi ukabona ko tugenda tunagira kesi nyinshi z'ingengabitekerezo ya Jenoside. Twashyize imbaraga cyane rero mu bijyanye no gushishikariza, nubwo twakomwaga mu nkokora n'iki cyorezo, ariko hakoreshejwe forum zitandukanye, uburyo bwa online, hagiye hakorwa ibiganiro bya Ndi Umunyarwanda, ihuriro ry'ubumwe n'ubwiyunge. Ibyo byose ni ibigamije kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda. Ariko hari n'ikindi cyari gikomeye cyane kijyanye n'imanza za gacaca, imitungo yangijwe mu gihe cya Jenoside itarigeze yishyurwa. Icyo ni kimwe gishobora gutuma umuntu yumva atanyuzwe, atishimye, cyangwa se na bwa bumwe n'ubwiyunge tubabwira, umuntu akibaza ukuntu ashobora kubana n'umuntu yaramwangirije, yaramuhemukiye, ataramwishyuye. Haba harimo urwikekwe mu mibanire. Nk'intara y'Amajyepfo twabishyizemo imbaraga, kandi twishimira ko mu manza zisaga 340,000 n'imisago ntibuka, izirenga 338,000 zararangijwe. Ubu hasigaye imanza izishobora kurangizwa zidafite imbogamizi, ni ukuvuga uwishyuzwa akaba hari
irangiza rubanza rikaba rihari dusigaje gusa imanza zigera muri 258 tukumva nacyo ari ikintu kizadufasha koko gukomeza gushishikariza abaturage bacu kubana neza bakabana mu mahoro ndetse na bya bibazo by'ingengabitekerezo ya jenoside bigenda bihagaragara bikagabanuka ikindi ni uko hashyizwe imbaraga zikomeye mu gushishikariza abaturage kwitabira ubuhinzi ndetse n'ubworozi bwa kinyamwuga nk'intara ituwe n'abaturage benshi bakora uwo mwuga twagize n'akarusho kuko n'ikigo gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi cya RAB kiba mu ntara y'Amajyepfo birumvikana ko twungukiramo byinshi nubwo kitureberera twese nk'igihugu ariko kuba twe ari abaturanyi bacu ba bugufi ari umwihariko hari rero byinshi inama bagiye batugira kudufasha kuba twabonera imbuto ku gihe kudufasha kureba koko igishobora kuzamura abaturage bacu tukaba tubona ibihembwe bibiri by'ihinga ari cyo twasoje ari n'iki ngiki byaragenze neza kandi abaturage b'intara y'Amajyepfo bakomeje gushishikarizwa kwitabira ubuhinzi n'ubworozi buzana amafaranga cyo duharanira gikomeye n'iterambere n'imibereho myiza y'umuturage utuye mu ntara y'Amajyepfo ariko yagizemo uruhare umuturage akaza ku isonga mu bimukorerwa kugira ngo bizanarambe hari imishinga myinshi rero izongera ubukungu bw'intara tuzashyiramo imbaraga hari ibice ubona bitari ku ntambwe imwe n'abandi wenda mu iterambere umuntu wenda yavuga ko bisa n'ibyagiye bitihuta cyane mu gutera imbere hari proje dufite yakaduha gitwe korido umuhora wakaduha gitwe ni proje ihuriramo imirenge 10 ikorwaho n'uturere dutatu ni imirenge 5 yo mu karere ka Nyamagabe imirenge 2 yo mu karere ka Nyanza n'imirenge 3 yo mu karere ka Ruhango hazakorerwa rero ibikorwa bitandukanyije bikomatanyije bigamije kuzamura koko ako gace harimo guhinga ubuhinzi bwa kijyambere gukora ubworozi bwa kijyambere kandi butanga umusaruro kongera ibikorwa remezo muri ako gace babona gatari byinshi kuzamura igipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge muri iyo mirenge kuzamura ibintu ibyo ari byose bishobora kuzamura imibereho y'abaturage bahatuye gushyirayo inganda zishobora guhindura ibizaba bihahingwa ibihakorerwa ubu harimo n'ibyatangiye by'umwihariko bijyanye n'ubuhinzi bw'inanasi nka kimwe abaturage baho batugaragariza yuko bishobora guhindura imibereho yabo nk'ibihingwa byahera kuvugurura urutoki nk'igihingwa bakunze guhinga ibindi bihingwa bibazanira amafaranga nka za makadamiya za tungurusumu ibitunguru kuvugurura amashyamba yaho gutunganya ubuhinzi bwaho kuko no gutunganya ibishanga kuko wabonaga imisozi yaho itarwanyijeho isuri ndetse bikamanuka bikangiza ibishanga bya rukarara na mwogo ni proje ngari kari kuko tubona ko izadufasha guhindura icyo gice cy'akaduha gitwe korido nacyo kikibona mu iterambere ndetse rirenze iry'abandi baba baragezeho mbere yabo hari umushinga wa Mayaga Green nawo urimo gukorerwa mu turere twa Kamonyi, Ruhango, Gisagara na Nyanza nawo tuzakomeza gushyiramo imbaraga uzadufasha kongera gusubiranya igice cy'amayaga cyasaga n'ikigiye kuba ubutayu kubera kutagira amashyamba nawo ni umushinga tubona uzagirira akamaro abaturage b'intara y'Amajyepfo kandi tuzakomeza gukurikirana hari n'indi mishinga migari kandi iyo yose uko nyivuga ni nako itanga akazi ku baturage bacu b'intara y'Amajyepfo nabo bakagenda biteza imbere bahereye ku mafaranga bakorera muri iyo mishinga hari ni n'uruganda rwa Nyiramugengeri rwubakwa mu karere ka Gisagara narwo rufatiye runini abaturage bacu mu ntara y'Amajyepfo kuko rukoramo abaturage basaga 1,500 ni ugukomeza gukurikirana cyane iyo mishinga ariko kandi harimo na byinshi umukuru w'igihugu yagiye yemerera abaturage bo mu ntara y'Amajyepfo nabyo tuzakomeza gukurikirana kugira ngo bishyirwe mu bikorwa ariko kandi binatangire gukoreshwa hari ikijyanye n'umutekano w'abaturage
n'ibyabo naho tuzakomeza gushyiramo imbaraga cyane kugira ngo umuturage wacu wo mu ntara y'Amajyepfo atekane kurushaho ndetse n'ibyo akora byose abikore yumva atuje ariko kandi n'umutekano bo bagizemo uruhare niba yahinze ntihagire umuntu uza kuza kumubuza uburenganzira ku byo yahinze ngo abyibe niba ibyo akora bikora atekanye kurushaho n'ubundi umutekano nta kibazo ariko bisaba guhozaho ntabwo navuga ko hari ikibazo cy'umutekano ku gice duhana imbibi n'u Burundi abaturage bacu n'ejo narindi yo baratekanye bari mu bikorwa by'iterambere kandi bibateza imbere nta kibazo cy'umutekano kidasanzwe dufite ariko nk'uko nabivuze umutekano ni uguhozaho twibitureba nk'inzego z'ibanze ni ugucunga umutekano w'abaturage n'ibyabo mu imbere mu masibo yacu gutanga amakuru ku gihe gukumira ibyaha dufatanyije n'inzego zagiye zitorwa ariko dufite n'izindi nzego zitwunganira mu bijyanye n'umutekano ku buryo burushijeho kurushaho ariko abaturage bo mu ntara y'Amajyepfo baratekanye nta kibazo hari ibyamaze kuza nk'ikigo gishinzwe amakoperative RCA kirakora kimaze igihe gikorera mu karere ka Muhanga RAB nayo irakorera mu karere ka Huye ndetse na Mise Nationale nayo irakorera mu karere ka Huye ha ku bijyanye na Université y'u Rwanda hongerewe umubare w'abanyeshuri kurusha uwo bari basanzwe harimo n'ibindi bitegerejwe kuhaza nabyo dutegereje nk'uko byemejwe n'inama y'abaminisitiri mu bigo bizaza gukorera muri utwo turere uko ari tubiri ibihari rero icyo byadufashije ni uko ubona ko iterambere muri iyo migi ririmo birihuta ariko ni no guhindura imibereho y'abahatuye no guhindura business yahakorerwaga ni ukuvuga niba dufata urugero niba kaminuza yiyongereyeho abanyeshuri bagera ku 500 ibihumbi bitatu ni abaguzi tuba twongereye ni abantu baje kudufasha mu iterambere ariko kandi nubwo ibyo bigo biba bireberera ku rwego rw'igihugu buriya hari umwihariko mugira nk'abantu babegereye RAB ikimara kugera mu ntara y'Amajyepfo yadufashije cyane ku bijyanye no kuvugurura ubworozi ariko by'umwihariko no kwita ku bijyanye n'ibigaburirwa amatungo kugera aho muri buri mudugudu wose w'intara y'Amajyepfo harimo ibyo twakwita umurima shuri w'ubwatsi iyo mirima shuri rero yanakorwaga isa naho ari imirima y'ubutubuzi abahinzi bareberagamo ariko kandi bakanabasha gukuramo imbuto bakajya guhinga iwabo bikabasha kwiyongera ibijyanye na support technique dukenera ku bijyanye n'ubuhinzi turayibona kandi ku buryo bwihuse ariko n'imibereho y'abahatuye nuko uko abantu binjiye n'ubuzima burahinduka n'abacuruzi bakiyongera n'imirimo ikaboneka n'abakodesha amazu yabo bakabasha kubona abayakodesha hari byinshi byahinduye ari muri utu turere twunga ka Muhanga ndetse na Huye twunganira umujyi wa Kigali tunagiye mu mibare harimo byinshi byagiye bihinduka ku bijyanye n'imibereho y'abaturage bacu ariko bakanadufasha by'umwihariko no mu bijyanye na mobilisation mu turere bakoreramo hari imishinga minini iha abaturage akazi kugira ngo barusheho kwiteza imbere nk'iyo nagiye ngarukaho numva ntaza kongera kuyivuga niko igenda iha abaturage akazi ariko kandi ntibaha akazi gusa ngo birangire ahubwo bikanajyana no kwegera abaturage bacu tubigisha umuco wo kwizigamira no kurushaho kwiteza imbere kubigisha kurushaho gukorana n'amabanki ariko no kubyaza umusaruro andi mahirwe agenda bashyirirwaho hari nk'inguzanyo zo muri gahunda ya VUP Financial Services bahererwa ku nguzanyo nto cyane ni ukuvuga urugero niba umuntu ahawe 100,000 azishyura mu gihe cy'umwaka 2022 ni inguzanyo rero umukuru w'igihugu yabahaye bakwiriye kubyaza umusaruro ayo mahirwe yose turayabegera tukayabereka kugira ngo babashe kuyabyaza umusaruro ikindi ni ukubimbira abaturage bacu mu makoperative kugira ngo bisungane babashe gukora batere imbere no gushyira imbaraga cyane mu bikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi ariko ku buryo bwa kinyamwuga no kongera akazi kongera imirimo itanga akazi kadashingiye gusa ku buhinzi abacuruzi bo mu ntara y'Amajyepfo nibaza ko hari indi ntambwe bamaze gutera umuntu ashobora gucuruza byeri uyu munsi byeri zaba zitakinywebwa ariko fanta zirimo kunywebwa cyane ugashiftinga akaba ari icyo ujya gukora
mu gihe utubari tudakora ibyo kurya ntabwo byigeze bihagarara na rimwe nuko urushaho rero gukorana na private sector tukabereka ayo mahirwe ko umuntu adakwiriye kwizurikira ku bucuruzi bumwe harimo n'abagiye mu bundi bucuruzi kandi uyu munsi bafite niba nabyita success story zigaragaza yuko ahubwo babonaga ibyo bakoraga bitari bifite bitagendaga nk'ibyo bakora uyu munsi ariko harimo n'izindi ngamba zagiye zishyirwaho na guverinoma yacu zigamije gufasha abacuruzi private sector inzego zitandukanye kwivana muri ibi bibazo twagiye duterwa na COVID-19 izo zose tugerageza kuzigeza ari ukubashyiriraho ibigega bibunganira tugerageza kugenda tubiganiriza abaturage bacu bo mu ntara y'amajyepfo kugira ngo babibyaze umusaruro ikindi ni uko harimo naho byagiye bigaragara yuko bagowe cyane n'imisoro ku bufatanye n'inama njyanama z'uturere ndetse n'ikigo gishinzwe imisoro n'amahoro harimo aho bagiye boroherezwa ariko bakabasha gukomeza imirimo yabo nubwo tutavuga ko wenda byabanyuze 100%. Birashoboka umuntu wananiwe gusora ubundi imisoro yinjizwa n'uturere iyo habayemo ikibazo cyo kuba abantu babasha kwisorera bagaragariza ikibazo cyabo inama njyanama ikabasonera iyo misoro ubu rero mu turere twinshi hari imisoro yagiye ikurwaho harimo naho byagaragaraga ko ibihano by'ubukererwe byabaye byinshi cyane inama njyanama zigafata umwanzuro wo kuba hakurwaho ibyo bihano by'ubukererwe nibura umuntu akishyura ayo yagombaga kwishyura nuko niba yaragombaga gusorera wenda nk'ubutaka mu gihe cya 2020 ariko COVID ikamukoma mu nkokora ntabashe kubona n'ibyo yakoraga bigahagarara nko mu karere ka Nyanza barabisoneye ariko mu turere hafi ya twose tw'intara y'amajyepfo zahuye byarakozwe Muhanga byarakozwe ndetse na Kamonyi hakuweho ibihano amande y'ubukererwe no mu tundi turere byagiye bikorwa gushishikariza abashoramari kuza gushora imari yabo cyane cyane hahoze ahitwa mu Cyarabu kuko yo ni quartier yari yarasenywe kugira ngo batangire kuzamuramo izindi nyubako zijyanye n'igihe nabyo bigeze kure harimo ibyatangiye turacyarimo gukomeza kuganira n'ahatari aho beneho batari batangira kuhakoresha ariko no gukomeza kwingaginga private sector kugira ngo idufashe mu kuzamura uwo mujyi gusa tubona bigiri ku kigero gishimishije icyizere nongeye kugirirwa n'umukuru w'igihugu ntabwo nabasha gushyira mu bikorwa inshingano tutari kumwe n'abaturage bo mu ntara y'amajyepfo kandi bose kubaka igihugu ntabwo ari iby'umuntu umwe buri wese agira itafari rye agomba gushyiraho uko twakomeje gukorana uko twafatanyije hakagira ibihinduka ibizamuka twifuza gukomereza ariko tugatera intambwe irenzeho kuko urugendo rwo kugenda ruracyari rurerure numva rero nabashimira mu gihe twari tumaze dukorana ndetse n'iki cyizere nongeye kugirirwa turifuza gukora byinshi ariko tugambiriye ko umuturage w'intara y'amajyepfo agira iterambere koko yishimira kandi rirambye atari iby'akanya gato abaho neza ariko kandi akabaho atekanye ibyo byose tukabikora babigizemo uruhare umuturage ku isonga ubwo butumwa natanga icya mbere nabwira uwo mwana w'umukobwa ni n'amahirwe ngize nuko abana b'abakobwa barashoboye umugore arashoboye ibyo musaza washobora gukora nawe yabikora cya mbere ni ukutitinya ni ukwitinyuka ariko kandi dufite amahirwe akomeye twubakiwe n'igihugu cyacu y'uburinganire aho umwana w'umukobwa n'umuhungu bangana igihugu cyacu kiduha amahirwe angana nta wugihezwa ngo avuge ngo ni umukobwa ngo ni umugore ngo ntabwo ushoboye nta wugipfukiranwa rero icyo nabwira uwo mwana w'umukobwa ni uko dukwiriye gufatanya twese tukabyaza amahirwe igihugu cyaduhaye tukayabyaza umusaruro ntiyitinye kandi akumva ko ntabwo igihugu gishobora kubakwa n'abantu bamwe twese tugomba gufatanya kugira ngo twubake igihugu cyacu birashoboka rero ni na byiza kugira uruhare mu kubaka igihugu cyawe gutanga umusanzu wawe ni byiza birashoboka hajya habamo gutinya ndakavuga ati se njyewe najya muri politike najya mu nzego z'ibanze
namugira inama yo kurebera ku ngero nyinshi dufite z'abagore babaye intwari z'ababikoze kandi bakabikorana neza ndetse n'abarimo n'ubu kandi babikorana neza kurushaho. Rero nkamutinyura nkavuga ngo dukeneye ko umwana w'umukobwa ababyeyi baba mama abagore dutanga uruhare rwacu natwe mu kubaka igihugu kuko nta wabigenewe kurusha uwundi. Bimwe mu bintu bimfasha cyane byanamfashije ni ukurebera ku mpanuro ndetse n'ibikorwa by'umukuru w'igihugu nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Impanuro ze nyinshi guturuka nkiri muto ziranyubaka. Ni urugero rwiza cyane rero rwo gukurikira kandi rukaguha umurongo mwiza. Ikindi ntabwo njya ncika intege. Biragoye ko mbona ko ikintu kidashoboka, ahubwo nshakisha inzira nyinshi cyane zishobora kuba zabasha kukingezaho. Ntabwo mbona iyo bidafunze mu nzira imwe mpita ncika intege ngo numve ko bidashoboka. Igihe cyose nizera yuko ibintu byashoboka. Ikindi ni uko nizera ko nta muntu umwe wigira gukorana n'abantu. Umuntu wese kwigira ku muntu uwo ari we wese, umwarimu mwiza n'uhora yiga kandi ntabwo wigira ku bari hejuru gusa n'abari hasi barakwigisha. Ni uko umuntu wese mfite icyo nshobora kumwigiraho kandi cyiza cyamfasha mu rugendo ndimo. Hanyuma nsoza ndi n'umukristu, ibintu byinshi tubishobozwa n'Imana. Nemera ko iyo wisunze Imana hari byinshi, hari henshi kugeza. Rero no kuba ndi umukristu nabyo numva bimfasha. Ndi umukristu gatulika, nsengera muri paruwase ya Nyanza cyangwa se ya Ruyenzi cyangwa n'ahandi nabona. Ariko nemera imyemerere ya buri wese aho asengera, ubundi amadini ni uko umuntu ashobora kuba yayifashisha, ntabwo ariyo azatugeza mu ijuru. Aho umuntu wese yasengera buri wese mwubahira aho asengera, kandi imibanire y'umuntu n'Imana burya ni imibanire nyine n'Imana ye. Ntabwo bisaba kugombera ko gusengera muri iri dini iri n'iri kugira ngo ukiranuke cyangwa se ukore byiza. Inshingano zo mu nzego z'ibanze nge ntabwo navuga ko zikomera kurusha izindi nshingano. Ikintu cyose kigukomerera bitewe n'uburyo kigiyemo n'uko cyumva n'uko wagifashe. Bisaba rero kwiyemeza no gutekereza neza ibyo urimo ibyo ari byo. Ntabwo rero navuga ko bikomerera kubera ko ari inzego z'ibanze, ahubwo uko ubirimo nyine n'icyo wumva bimaze. Ahubwo njya mbona zishobora kukwankuraja, kukumotiva, kuguha icyizere, kuko iyo hari icyo ukoreye, iyo hari umusanzu utanze kandi biri mu nshingano zawe ukabona bitanze umusaruro, ni motivasiyo ikomeye cyane. Ngira umwanya w'akazi, birumvikana bijyanye n'inshingano, ntabwo akazi kapfa, hari ibindi ndimo ariko ngerageza gukoresha umwanya w'akazi neza. Nkagira n'umwanya w'urugo, nkagira n'umwanya w'abana, kuko nakubwiye ko ndi umubyeyi w'abana batatu. Abana nabo responsabilite zabo, icyo mbagomba ngomba kugikora, ndetse n'urugo rwanjye nk'umubyeyi mu rugo ndetse nk'umugore mu rugo nabyo ngomba kubikora. Hari amahugurwa twagiye duhabwa n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu, ariko yaranamanutse nibaza ko abakora muri izi nzego zitandukanye n'izibanze n'izindi duhuriramo, ayo mahugurwa barayajyanye, barayabonye, wenda kuhita nyabona mu rurimi rw'ikinyarwanda birangora triple role zaramfashije. Ni gute waba uriwe ahuri mu kazi, ukaba umugore cyangwa umugabo mu rugo, ariko ukaba n'umubyeyi mu rugo? Ni amahugurwa yamfashije cyane kandi ampa kumenya uko ncunga neza igihe cyanjye, ariko kandi naho ndi nkagomba kuba mpari neza. Siporo rero ndayikora kandi ndanayikunda cyane. Ngenda n'amaguru, gusimbuka umugozi, ndetse na gym tonic z'igifungura nazo narazikoraga, zigikora ariko kubera covid ntabwo zihari. Ndayikora kandi ikinshimisha nyikorana n'umuryango wanjye. Ubwo nabyo rero harimo bimwe biba bikemukiyemo, wa mwanya ngomba kubana n'abana turawubanamo kandi tukanafashanya. Murakoze, ndumva byinshi twabiganiriye. Murakoze cyane.